Nacho, vilket skott Nacho vilket skott. Ja, det kan man säga vite. Kör vart är inyama shit så här. Morgon herga. Ni var ju ni inyama. Inyama shit. Inyama. Shit. Umva ni gitekerezo kiza. No kuvuga ngo rero ntago giye njya nsuzugura abantu niyo mpamvu gakanya nubashye igitekerezo cya Safi bigatuma n'uyu munsi ndahanga. Ibi bintu ntago bijya bikurakaza cyane cyane Fabrice abantu kuvuga kuri umusaza. Ah njye nacyo babinwaye abaturage se ari bamwe baba bafite ibintu bingana gutya ari bamwe bafite ibitako bingana gutya ari bamwe bafite ibitako bingana gutya ngo Fabrice ngo ni umusaza. Yaba na team ya bana ba Sarongo icyo nabwira abantu wenda bagiye babona saga ibi nibi ndakeka batuvuga ibintu bishaka none se baratuvugaho ibintu bibi twabatwaye ese umuntu yakuvuze ngo uri umusaza saba avuga ngo urakomeza urakomeye uvuga ibitekerezo by'abantu bakuru none se umusaza shawo harakabando ngenderaho umusaza haba no kunyita umugabo bava ku mwana bakajya kubakava ku musore kava ku mugabo gato bajya ku musaza ngo ibitekerezo byawe birakuze ni kuki ngo bavuga ngiye mbihorera ngiye none urabatutse tutabafana Fabrice saba imbabazi njewe ndabasabye imbabazi gusa namwe mujya mucungana n'amagambo yanyu mujya muvuga ugati nahitamo amahirwe amahirwe ni yagena byose amahirwe asaza n'ubwenge asana n'amafaranga kureza amashuri yaga ugira amahirwe yo kujya mu ayo mashuri ese waba udafite amahirwe wa mbere agasoje kiba kitaya kubeze ibyisubiza no kwiga n'amahirwe Safi yigeze kumpamagara arambura iyo minsi yashize nyuma za gushaka fone yanjye arambona mbwira ko bafite hano ibikorwa byo gushimisha abana n'ababyeyi bazaza kubazazana abana numva ni igitekerezo kiza yagize ambwira ko icyifuzo cye uko Karyuri yazaza muri groupe yarasanzwemo ya Kanazi Talent ko na Karyuri yaza akaza ijyo ninga nabo ntago nigeze mugora nawe arabizi naramubwiye nti abana ni abacu tube turafatanya kurera kandi nawe abana aracyari umwana w'umusore yari urimo kubyiruka kugira afashe abandi kubarera numva n'igitekerezo cyiza aho kugira ngo rero wenda mbe nabirwanya ahubwo narabishyigikiye cyane ndanabikunda ni nayo mpamvu nanjye naje kureba ndavuga nanjye reka njye kureba nzana n'abanjye ngo bamperekeze baze nabo bishimane n'iki gikorwa Safi yateguye Safi tubwire mu magambo make wenda kuko ndi kurura urayifatiye hanyuma utubwire mu magambo make ikintu giteguwe ni igikorwa kimeze gute Kids Summer Fest ni igitaramo twateguriye by'umwihariko abana tugenda dutumira n'abana bagiye batandukanye urumva of course Karyuri niwe wagombaga kuza kuri liste ya mbere turavuga dusurutse abana tubabyinire nkaba nanashima Imana ko uyu munsi wageze kuko ntago biba byoroshye buriya nyine abantu bashobora kubona ibintu biba ariko biba byagoranye pe Sarongo warabizi yagiye anamfasha ndanamushimira hari byinshi yamfashijemo so ni ibintu byiza nyine byanshimishije naramubwiye yabyumva neza ahubwo ari nanshyigikira so ni ibintu byiza cyane Safi abantu bazi wowe na Sarongo uranyigize mikorofone gatoya abantu bazi wowe na Sarongo ibyagiye biba biba hagati yanyu bishobora kuba biri bubatungure cyane kubona none umuhuye kandi muhuye ku kintu gifite iterambere tubwireho gatoya Sarongo aramwaprochinze nabwo yigeza kuvuna yarabyoroheje ya ikintu nabivugaho icyo ngicyo buriya
abantu ni okay gikorwa umuntu okay twakoze nicyo umugabo wa nyawa bakwiye gukora iby'abantu batekereza wenda ngo by'amatiku cyagira n'inzika no muntu ntago ziba ziri ngombwa mwisi hano si si wanyu wenda ngo uravuga uzaharama ejo sho akwigendera so iyo ubona umuntu ntakose umushinja cyane cyaho umubonaho murahuza mugakorana kandi nashimira imana kari byo byabaye uyu munsi yabirana ibera cyane akomeje tuzakomeza tuvugana dufashanye mu bindi okay sarongo wenda nagira ngo mbazeho sarongo byagiye bivugwa kenshi cyane mu binyamakuru ati sarongo yatwaye karyuri yamutwaye safi safi kukubwira ngo mpa karyuri azaze guperforminga wabyakiriye ute ese kuki utasizemo akantu ko kumugora nk'umuntu uziko wamutwaye umwana wari uri mu bimbere wenda yakoreshaga cyane wenda ngo mugirane iyo beef uvuga ati ntago muguha umwana ntago namutwaye umwana na nuwo abanyarwanda kandi safa fitwe yamuvanye naho yamugejeje gye rero mu buzima bwanje ntago nyangorana ku muntu ujya imbere noneho mutera mbere hari akantu gashobora kuzamo kajemo safa tashoboye kumenya mbere ngo avuga ati ariko sarongo ubundi aje gutewe ndashobora kuba yageze nari njenje muri ibi bintu bya entertainment by'imiziki ubundi gyewe ni ibintu nagendagamo gake kubera n'umwanya wanjye ariko nyuma mbonye ko karyuri wende yarakaje safi safa akavuga ati karyuri rero ndaguciye kubera ko wandakaje bitewe n'abanyamakuru namwe harije muvangavanga ibibazo hari abanyamakuru umwe mwavanze ibibazo ntimwabanza gusobanura neza kugira ngo safi yumve neza urugendo rwa sarongo kuvaya kugikanazi rwagenze gute ubu mushubije mu matiku y'inyuma ariko ntago ndi bubimare nk'umwanya munini no kuvuga ngo ibyo rero n'ibyo byata niho byahereye biza ubu ngubu karyuri akaba ari mu maboko yanjye kandi ari no mu maboko ya safi safa mukeneye n'uwundi namumuha nk'uko nguko yamusabye nkamumuha noneho nanjye nkaza kureba ibikorwa byawe uko giye ikintu nshaka mu gushyigikira abana b'abajyambere safi n'umwana wanjye ndamubyaye nawe urumva karyuri ndamubyaye nanjye mfite abana narabyaye urumva no kuvuga ngo umubyeyi rero igihe cyose haje ibintu nk'ibyo agomba guhengamira ahantu ibibazo byakemuka ntago hengamira ibibazo byagomeza bikaba intambara kubera ko sometimes media ari gihigonganisha ariko buryo giye nyivamo ndatuza ibintu kandi bigakemuka safi rero nawe nyuma yaje kubona ko ari ibintu bitari ngombwa ko agongana nanjye ngo wenda izo saga zigumeho abanyamakuru bagumye bakore akazi kabo batugonganisha duhore muri ibyo ngibyo ntago tugomba guhezwa inyuma n'amateka y'ibyarangiye aka kanya ibyo ngibyo byasigaye inyuma ubu ngubu ishyigikiye safi kucyo yakora cyangwa yategura kimuteza imbere nk'uko nawe atakwanga inama yanjye cyangwa nawe n'inama yampa muri ibi ngibi nayo nanjye ndayumva ko n'umwana ubyaye n'umwana wanjye muto w'agakobwa w'imyaka 5 ampa inama nkazumva kandi abapana numvaga byagenda gutya nti yese nkumva ni igitekerezo cyiza no kuvuga ngo rero ntabwo giye nyasuzugura abantu niyo mpamvu gakanya nubashye igitekerezo cya safi bigatuma n'uyu munsi ndahangaha ikindi kintu unageraga nkubazeho ejo bundi twa abantu babonye karyuri ariko byina muri cogamo ari imbere nagerageje kubikubazaho ndi kukubwira ati congratulations nabonye umuhungu wawe ari kubyina imbere y'abayobozi urambwira ati ntabwo nabimenye bigaragara ko karyuri umuntu ashobora kuza akamutwara utabizi ntabwo nta cyaha nashinja safi ahubwo yagize neza ko yashoboye kumubona akamutwara kuko icyo gihe yari yavuye iwanjye yasubiye ku ishuri ko yari akiga ku kigo cyabo kikanaze so amubonye rero amubona hafi ampamagaye arambura kuko nsanga yaranyandikiye no muri kuri WhatsApp ama details zose nari nkeneye ansobanurira ko yambuze kugira ngo amunsabe ibyo rero nta cyaha nagomba kumushinja kereka iyo nsanga atarampamagaye yaraciye ruhinga nyuma akamutwara atabanje kungisha inama ibyo rero nta cyaha cyabibayemo na kimwe kuba yaramutwaye muri cogamo yatumye anamenyekana yongera no gususurutsa n'abantu barishima ni ishema kuri safi no kuri jyewe reka tuvuge wenda kubiri guprogresinga na cyane ko ari byiza ubu noneho muri hano muri ku gikorwa cyabahurije hamwe iki gikorwa ni igikorwa cyiza urumva ni igikorwa cyatumye uzana na timu yawe ubu nabonye ufitemo na timu nawe wenda sarongo iyo wicaye hasi utekereza ko ari activity runaka ushobora kuzakora ihuza timu yawe na timu ya safi usibye iyingiyi wenda ivuye ku bitekerezo byawe cyane ni nyinshi zizaduhuza uko ubu ngubu icyorezo cya COVID-19 kiragenda gicika intege ibitaramo bizahoraho tuzoruganiza hari ibyo tuzategura turi kumwe hari ibyo nzategura nanjye wenda ku giti cyanjye ntumire kanazi taranti bafite impano bafite aho bavuye bahita n'aho bageze bafite urugendo runini aho bavuye n'aho bageze cyane kure abantu kandi barabakunze
nari ya timu yanjye mwayibonye nari mu rugendo nokuvuga ngo rero muri ndosi ibintu byose ni ukubyoroshya tugahuriza hamwe ibyatuma abagenzi bacu batera imbere nta kindi numva cyadufasha aho kugira ngo duhore duhanganye kuko guhangana nta kintu bimara eh okay safi mu magambo make ya kugira ngo tubareke rero mukomeze n'izindi gahunda zahangara gira ikintu uvuga ubwira abanyarwanda abanyarwanda bakurikiranye isaga yabaye hagati yawe na Sarongo ubu ngubu bihagaze gute mbese ibintu bisa nkaho bibarimo agatima Icyo nabwira abanyarwanda mbere na mbere ndashimira abantu bitabiriye nkashimira abantu badahwerema kudushyigikira yaba njyewe yaba na team y'abana ba Sarongo icyo nabwira abantu wenda bagiye babona saga ibi n'ibi ndakeka nta byinshi nasobanura ibikorwa birivugira ndakeka buri wese nyine udukunda yabyishimira so nta byinshi nabivugaho tu ya ibikorwa bizakomeza kubwira abantu singombwa vuga amagambo menshi ya mwakoze rero kandi Imana ibijemo ibintu bigende neza asante sana asante All right. Hanyuma muri cya gitaramo twari tumaze kubabwira abantu bari kureba X-Light cya Uje Sarongo ndetse na Safi ni gitaramo twaje gusangamo n'aba bapampe abantu bamaze kugaragara cyane ku mbuga nkoranya ba combination yabo abantu benshi basigaye babita abantu bashaje bitewe n'ibitekerezo mugenda muvuga. Ibi bintu nago bijya bikurakaza cyane cyane Fabrice abantu kukuvuga kuri umusaza. Ah ngiye nacyo babintwaye abaturage se ari bamwe baba bafite ibintu bingana ngutya ari bamwe bafite ibitako bingana ngutya ari bamwe bafite ibitako bingana ngutya ngo Fabrice ngo ni umusaza. Bakira baba bafite ibintu bingana ngutya. Nibo baza bakavuga ati wajya ngo baratwite. Kandi nani cyuno bari? Eze ko muri gutukana. Iyo abantu bavuze kurerega mumenye ko muri abastare kandi abantu bafite uburenganzira bwo kubavugaho ibintu bashaka. Kuki muri gutukana? It's okay. Batuvuga ibintu bashaka. None se baratuvugaho ibintu bibi twaba twaye Ese umuntu yakuvuze ngo uri umusaza saba bavuga ngo urakobiza urakomeye uvuga ibitekerezo by'abantu bakuru None se so musaza shawo harakabando ngenderaho musaza habe no kunyita umugabo bava ku mwana bakajya ku bakava ku musore kava ku mugabo gato bajya ku musaza ngo ibitekerezo byawe birakuze ni kuki ngo bavuga Nge mbihorera ngewe None urabatutse tutabafana Fabrice sabe imbabazi Ngewe ndabasabye imbabazi gusa namwe mujya mucungana n'amagambo yanyu mujya muvuga afazara ko kantu ariko urumva bite musaza sawa vie wowe urabyemera kuri umusaza ngenye nyene nge si simbyemeranya nabo wibihakana wibihakana kugira ngo amunire hafi yizane turaga iri hafi iri kuyifata iri hafi ariko rero izi style mwazanye zo kwicongesha imisatsi mukandika w'ibintu by'imirongo ukuntu uyu ndabona ari Nike wowe ni ni Benz aya ngiye nashije fa Fabrice Nike naga Gana gwigaraje gwiraneza. Arya Nike usi ikintu kitari Nike kibari iki? Nike se. Eh. Ntabwo bise baje wayishije. Kitari Nike kiba? Kitari Nike. Eh. Shaw nge ko ni Adidas. Adidas. Eh. Wo tujye mu mbari. Kitari Adidas kikaba Puma. Kikaba Puma. Eh. Eh tubwire nawe ikindi. Yose. Kitari ya tari F wajyamo N nyine. Niyo nguru. All right. So nuko ngo urumva ko gahunda risaba cyane. Twabasanze hano. Mwebwe noneho namwe muri mu bantu bari bu performing. Mura performing iki? Ngewe it's okay. Abantu ngiye murabizi. Na meza tatara ashira. Nabonye Imanuro n'urugendo rwaje kunsura. Andu kandi kaje kuvugana umuvugo. Ni umuvugo wanjye mushyashya nasohoye abantu mwarabonye ko ari ayo macano yombi n'abantu mugomba gukurikirana amakuru nyine mwarabibonye kuko umuvugo nayo bawucishije kuri RBA nyine ndavuga ati nanjye nimba mbonye amahirwe umuntu agakora igitaramo akanomera ati nanjye gupafinga mu gitaramo ni gute natera imbere ndavuga ati mujye mfite imivugo yanjye ibiri reka nyibabwire abamwe babona nyivuga bakajya ngo barayenyandikiye kuko bashaka kuyima ngutya hari abantu babonye ariko gusoma ngutya ku gipapuro ariko mwarabibonye ku rugendo onorane n'Imanuro narabivuze ngutya nawe ureba mu mutwe usibye ko mwaberabaga ngutya ndi kusoma imbere y'abayobozi ariko nagiye ku ruhande nyine abanyamakuru baje kunsura ndawuvuga kabisa hanyuma Fabrice abantu barakuzura umuhanga umuvuga imivugo urayivuga fresh kabisa ariko umuntu ashobora kwibaza ikibazo cy'amatsiko hano twihuse cyane niba wenda warigeze ubitekerezaho umuvugo bawita gute mu cyongereza umuvugo bawita poem Ari umuvugo ugira? Wapi ngese shaka buri wese nibye njye ndi umuraperi nyine buri wese nibye Ok noneho ivuge kuko umuntu kabisa w'umugabo warivuga Oya ni ukwivuga kinyarwanda pana hip hop Kinyarwanda
Yendo mugabo ku rugari rw'inkuru ku rugamba gabagabo ndigishwe. Kumvugiye byangera. Icishi. Icishi. Aya ni wose ko njye nyine njye nta kivugo ngira. Kuko cyari cyaraje mbere ari icyari cyaraje mbere ko maje gukibagerwa. Cyari ndigategate oya harya gaso natangiraga nguke. Kuko iyo naza nkindi bindi mpita mbyibogerwa. Nubwo ngo kivugo cyawe kindi utakivuga. Nge ndi cyuma cyasagutse ku ndege aka gaso. Gasoji. Ese gasoji wowe uraza guperforming iki? Nyine ibyo basanzwe banziho. Ni bihe? Music yanjye nyine hip hop yanjye. Ku mirongo ibiri. Ndabaririmbe wowe ntari bwaririmbe. Nta kibazo. Izuba rirasira abakire n'abakeneye imvura mu muhanda ndetse no mu gipangu natekereza gakunze kuri ni mari ntega mu kumbwira ino story yanjye. Aka gaso G the one you know. Yeah man, gaso G the one you know. Fabrice niyo nkuru. Yeye. Yeye ni yangu. Kasa na kanu kwa karapu na gura ndura kukura rapu. Na gura likuwa ndura. Njewe ya kanje. Mwarakazi ni nafuga msazi. Aliko nako warapu zengo numunu waka shishuje. Njene. Kuigana kushushu. Kuigana. Ndavuga wa musaza simvuga cyagisaza ndavuga wa musaza dutangira mituweli amatara ku mihanda akoreza abanyarwanda akoreza inka miturage kagena sigera kuri bose abacucuru n'abasaza uno wa musaza Repol Kagame. Alright, hanyuma reka mbabaze ikibazo wenda kiyuze cyacu ni challenging nizere ko muri fresh muri muri ya mood ya fresh umuntu kabisa yabaze ikibazo mugahita mwumva kabisa. None se Fabrice iyo umuntu afite urumva umuntu afite ubumuga bwo kutavuga no kumva akoresha ikintu bita sinye signs iyo agiye nko kuri butika agiye kugura nk'uburoso bw'amenyo yabwira gute umuntu iyo yabwira ashobora kwipati cyangwa nubwo yabakireba kuko yabakije yakira agahita avuga ati okay akamwereka izo signs noneho agiye kuri butike we afite ubumuga bwo kutabona yabwira shopkeeper gute sa sign yakoresha n'izi kutabona ariko avuga Byaterwa n'iki? Byaterwa n'icyo ashaka. Ashaka ubwo buruso. Ashaka uburoso. Atabona se kukura bizi ni mu myimenya kayice yahitahamo. Wagenda. Nubwo nye utabuzi na. Agiye kugura uburoso bw'amenyo. Yakora gute bwa mugire. Atabona. Uretse gato cyumve gasoji. Atabona. Yagenda. Ambwa cyo mu buroso bw'amenyo. Nese yabuye. Yagenda. Ukaba tabona nyine urabiza abafite agako nabagenda nk'uncyo. None agiye imbere ashoka paka avuga ati. Nyina kamwereka ko nyina tabona. Oya yabavuga. Ngwa ngo yatabona abavuga ariko. Akavuga nyina atambuga ati ndashaka kuburoso. Ndashaka kuburoso. Ndashaka kuburoso bw'amenyo. Ariko nabwo ashobora kumuhenda, ashobora kugira ute, ashobora kumuhereza ikintu kitari cyo. Ariko ugikora kuburoso neza. Ashobora kumuhaga ubw'amenyo saka mu bw'inkweto. Amureke. Ari kigano nderuka gukoresha none namwe mwarabyiboneye nyine ntacyo batadukoreye urabone no pro iburyo bashanye rero ariko ukoze mu gafirito kaje wirira ntacyo bikutwe ntacyo bitwaye aya reka manze ngo bite ko bacari inyama shike se bana muryoherwe iwanyu ni inyama inyama she inyama sheke wango baryaga ibishete cyane ni inyama Nyama nibishete cyane. So nuko ngo mwese mwaje hano muraza guperforminga muraza kwigaragaza abantu babareba ariko nanjye mbabaza kubijyanye no kuba mufite ibitekerezo by'abantu babasaza ariko murarakara cyane ntago mwabikunze. Nge yaje hano kigano nakoje kwa yago. Nevote Imana iramutsima magana yabwira ati oya nyagasani si nkwitabye ariko sinakabaye nkwitabye ariko karame. Nanjye wajambo bambaje ati se ari ubwenge amafaranga arya ni iki kindira. Amahirwe n'amahirwe ahita mwicyo ugati nahitamo amahirwe amahirwe niyagenda byose amahirwe azazana ubwenge azana n'amafaranga kureza amashuri yaga ugiye amahirwe yo kujya mwayo mashuri nase waba udafite amahirwe wa mbere agasoje kiba kitaya kubeze ibyisubiza no kwiga n'amahirwe amahirwe nicyo kintu cyadaje wenda tuvuge ko wize ndacyaniga Nize nge cyo nakurikirana Nize nge my first Fabrice ntiyaryaga inyama kubera amenyo ye
Abenye se fite cyo kibazo. Oya mbere nyine mbere hari harimo umuhanda ugigisenye. Eh. Gasa juba amenye ubu ngubona cyaramo penalty. Eh. Ese mujya mwicara hasi mugasizererezanya. Iyo turi mu rugo. Iyo turi mu. Uburareba Fabrice ukambwira ngo afite umutwe umeze nk'iki. Kamwe nabe igare se. Nanye ramuranga avuga afite amabuka ajya ni pedale z'igare. Eh. Kubitekereza ariko mba muruze muba muri tayari kabisa. Ubwo mukanya reka tuze turebe umuvugo. Umuvugo ngo umuvugo wenda ho gatoya. Wateguye ni mvuga gute? Umuvugo marahuze ariko abantu nk'ino. Ese kucuvuga imivugo tuzi? Wajye uhimba. Abantu benshi nago oya. Njyewe nago mimbwa ibintu byinshi icyarimwe. Umuvugo wa mbere nawuvuje 2018 undi nawe musoye mu 2024. Ngo mu myaka igeze hafi kuri 5 usoye imivugo ibiri gusa. Kuko nago nasohora ibintu byinshi. Abantu babimenyera cyane bakatagera bakanyanga. Wamba gusohora ikintu kimwe abantu bakabanza akagikuna. Kuri nzagenda nkavuga ati wa muvugo utangiye kwibagiraho. Reka mpita nsohora. Ngo uvuge imivugo ibiri yonyine. Ubwo ndashashoka ya 20. Ngiye gusubira ku ishuri by the way nizere ko muri tayari kubyanye n'amasomo. Eh ngiye ubwo ndi kujya mu 5. 2024 mfitikije muri cyare tubwo rero ni kwitonda. Ni kwitwararika kugerageza kwiga. Ukiga neza cyane. Ya, hanyuma nagasuji nawe ndetse kugiye mu 3. Eh imbere cyane. Kubera ubwenge buke basamu nyine yansubije inyuma. Aho zibye bintu yaturiye uko ko nibyo. Oya, it's okay. Nje nimba mu nshubije nyuma. Nange nange ngeze mu 5 pe. Ariko abayoboje. Babonye ahantu mvuye naho banjyanye babona nago bihuye. None bakemera kundeba. Batanzuje mu 3 ndatseka pe. Uratuza. Sina na baraka rino. Huko nimba bari bamvanye mu kigo cy'ishyura 200 buri kwezi. Bakanyana mu kigo cy'ishyura. Tuvuge kuri ibyo ngibyo tuvuge ku bwenge buke. Uyu nguye aravuga mbanze reka mvuge akantu gatoya. Ntunkiremo. Reka mvuge akantu Gasogi ntaga ari ubwenge buke avuze ubwenge buke Gasogi yigaga muri kubera ko yaravuye mu kigo kitari fluent cyangwa se kitari kuri urabona ya. Eh yaravuye mu bigo bisanzwe ahageze asanga ni ikigo kiri hejuru cyane mu cyongereza afatiraho icyongereza bari cyo kijya hejuru abandi bana bahiga bari bafite uburyo batangiye ariko yafatiye aho bigeze asanga icyongereza bakihimbaraga cyane ibindi bintu ntiyabihimbaraga bataga bakogosha bakatashiraho bakata batera ikibuno ku mutwe ariko no kurya murabyiga kuko murya nk'imashini iminota ibiri ibyo birashize aya naga ni imashini turya harya cyaje kitinga cyangwa nk'inzu hiye ariko ikintu nkunze ni kimwe murakundana kandi umuntu ababonye urabona murasangira nubwo batubwiye ko Fabrice yari yariye ubu wabona unahaze ukamuha niyo fiti nayo akayikomereza kandi kumutarapeta ariko uryoherwe kandi kumutarapeta ari kumutarapeta so ahasigaye iyo umaze kurya mukora akantu k'agatize Cyo mabwira extra aje muza ko njye ikora tize ako ka muza kuba muhari ariko ndashishikariza abantu hari ahantu henshi mba ndi kuboneka njye nuno mugabo muremure na ahantu henshi pe kandi nunshaka hano ndi kuri extra aje ejo tumaronza abandi ku rugendo online ntabwo ati mukore subscribe nicyo kintu abantu dukeneye nicyo kizatuma tubona iki iterambere ngoro ndabashimiye cyane Nimba ufata umwanya ugafata iminota 10, 20, 30 isaha ugatega amatwi ibyo tuvuga nawe ubushoboye buryo ariko icya mbere ukireba ka video ukabona icayo Fabrice niyo nkuru ukareba ujye banzurebe hepfo subscribe na icons na icons cyangwa na nako nimutero ikora uhita uyikora ukare ukore share kabisa ugasharinga abandi nabo bazakabona cyane ariko ubundi twebwe ni wowe Nimba udukoresha aka video kakagera kuri YouTube nge sama kagafata arakoresha izindi twinti zigende n'amafuka video kagera gacira na numwe amenye iki yakageza icyambere ni subscribe nizo nge wenyeneye kabisa rero reka tubwire tuti asante sana mwakoze cyane kandi Imana ibaho umugisha ubwo performance zanyu Imana zijemo mukubite kandi abantu baba hamashye cyane bavuga ati yewe kabisa abanyambarari urabona muragenda no kuri stage mumeze neza cyane Gasogi yageze ku kintu kitwa kurya ntagajya reba ku ruhande tubyiborere erega ikingi nicyo gihatse umuntu mu kanya gato uraza kubona nangiye kuririmba neza kishimwa ni imyuka ibanye so Fabrice asante sana discipline hehe kuri stage no mu ishuri ari no kubaha abantu baba bahari umuntu atazaba hari warangije ukamucira mu manga gute
hari nyina ryo uburi kureba umuntu arangije ukamureba ngo uki gishego reba abantu bishimiye babishyuye kugira ngo baje ku nge nabo pe bose bari kumamagara yego wakoze mwakoze bon appétit Merci. Bon appétit graphique. Merci beaucoup. Bagiye gusubira ku ishuri. Bagiye kwishubira gusubira ku ishuri imyiteguro imeze gute? Imyiteguro imeze neza cyane abahungu banje ubu ngubu ngiye kubashakira ibikoresho. Bari bari mu rugo ariko turi ku cyumweru kwa kabiri bazataha. Okay. Fabrice azasubira inyamasheke. Gasogi na baza. Ese nago mukumburana wangu? Mfite nimero za mama we. Aramuhamagara. Ndamuhamagara nkamubwira ati "Sha za miliyoni 20 baguhaye buriya barazimazera." Ndonde ramuneje mufite amadorari miliyoni 20. Mani bwo ikintu gihari nuko aba bana hari nabantu babakunda. Ariko n'umuntu ukunda aba bana yaba supporting abagiye kujya kwiga. Nico. Yaba supporting. Ya baba bakeneye amakayi, baba bakeneye ibintu byose bakeneye no kubaho neza nyine umuntu wese bakunda yaba supporting abibereka yabiri ku rukundo ariko nanye nkuru ko nshoboye urabona ko batameze nabi cyane bameze fresh ubu kwa kabiri bazasabwa kwishura ariko ntibivuze ko n'umuri ntabakurikirana ndabakurikirana Fabrice njya kumureba imyamasheke gasogi njya je poche gasogi bavuga ngo iki Ari jean de poche. Pocket money. Okay. Murakoze cyane. Yeah. Ari jean de poche.